yari match nziza amakipe arangije kimwe kimwe yari match returu reka dutegereze turebe uko izagenda amashonabonye byari kuri ya nyine ntako ari igitego iko ya chance ni nako bigaragara ari offside ya Casemiro match cyari mira utaru kandi bagutaru kuko rezo itari kimwe kimwe aperagize match nzero tunguranye ko ntago twarutekereza ko yagira no performance n'imvu ni fito ifite avantage kwa kubita kuri bibiri n'ifite match yo kwishyura ikigali ifite avantage ya bitatu bibiri birasa n'ibya polisi iri muri avantage rero ushobora kugera kuri finale biraterwa n'ugerayo reka tubanze turebe ugerayo na kondisiyo azagerayo arimo urakoze cyane Macho hapa ndio yuko bajye kwitetesha bya bijyamenyereye byo kwibanya muri ture na ture ikuramo hapa ari na ushozi bwo kuramo cyo mfite hapa rafite bamenyereye gacace za hoya batubabarire ibi ni byashubemo ibi byashubemo umupira maguru mu Rwanda wasubiramo kuba bamenyereye kwibizwa bamenyereye kwibizwa kafi yaraje rero FIFA yaraje harimo hari abantu bo FIFA basigaye bari hano hari abantu ba FIFA basigaye bari hano FIFA yaraje ibi byose byasubiramo abasifuzi bazashifiriye amace bazaturuka Dubai hapa rimenyera yuko bayibira yasifuye neza ijana ku ijana ubonye razimeni Lazima ni Monsieur Corbeau, igisubizo ngiye kugwa ni ikibazo mbajije irahoruje ntago ibaho byari bitego bibiri kimwe ariko kubera ko nyine abasifuzi sinzi niyo bamenye mwe kantu karaje ariko se muri sezo kuki abafana ba PFC n'abatoza muri rusange muvuga ko murimo kwibwa mu buryo budasanzwe wundi bisanzwe bwo kwa PFC mu myaka yashize ariyo wenda abasifuzi abogamiraho kuki muri sezo cy'abacuramiyeho mutekereza ko ari cyabiteye muri rusange ntago ari ibintu byaducuramiyeho ahubwo twebwe aperi ntabwo dufite gahunda yo kujya tugura abasifuzi twebwe tuza mu kibuga twizeye impano dufite iyo abantu babwiye abasifuzi ngo turabaha amafaranga cyangwa sinzi ukuntu bikinwa impamvu tubivuga nawe ntabwo uri umufana uri umunyamakuru ariko iriya ruje wayibonye niba ari woruje niba atari woruje njye ntabwo nayibonye cyari igitego urakoze cyane amahirwe masa ku mikino ikurikiyeho Shimimana Habibu Nibyo biragaragara yari avantage kuri twebwe kubera dusa nkaho dufite ibitego bibiri kuri kimwe ariko icyo njye nakwisabira ni kimwe iyo Ferwafa igiye gutegura abasifuzi cyangwa n'ukuriye abasifuzi ajya abanza rero abasifuzi agiye gushyira kuri match nk'iyingiyi iba ari match derby iba ari match yo gucimaka rero iyo hajemo ibintu nk'ibi ngibi ubona ko umusifuzi araramye cyane jano ntabwo ni umurenganya gusifura mu kibuga
Huko hari makosa yirengagizaga yakagombye kuba makosa. Kuruhande rwa Kiyovu Sport kandi rwateri. Kumande zombi. Cyane cyane kuruhande rwa Kiyovu Sport. Yanga akura abakinyi ba Pere agasanga ubujijisha agasanga uri kuruhande. Hari ikosa rivuye ku munota wa nyuma. Bamweretse umukinyi asanga wirengagije kandi umukinyi amaze kwirukankaje hanze. Umusifuzi arakomeza mutongera gutoki. No kuvuga imatch ibiri kuri attention yo hejuru cyane. Nanone no kwitondera ku basifuzi. Match ikaba nziza ikabitawe Kiyovu Sport yatsinda bikaba ari sawa Apele yatsinda bikaba ari abantu bakagenda bishimye ureye umupira utewe hano ariko umusifuzi yakasaga wabirebaga so kuvuga ngo numufana cyo kugenda bivuga nk'u sportif ndabivuga nk'umuntu ukurikira umupira mu Rwanda ndabivuga nk'umuntu uzi umupira neza wo mu Rwanda sibyo baduha abasifuzi batabera abasifuzi bacuru banza rwiza cyane urategeze umushaka gutwara ikombe bibiri muri sezon igihumbi ku ijana murabyumva mukemerewe gutwara igikombe cyera murabyumva gute kuba mugeze aho mushaka gutwara ibikombe byombi ngereka ngo byize ukuri Kiyovu Sport yabuze ubushobozi bwo gutwara ibikombe bye muri iki gihugu umupira muri iki gihugu tuzi uburyo ukinwamo tubuzi na kata zibamo sibyo ariko uyu mwaka batureke uyu mwaka ni uwacu impamvu bivuga ati ni iyihe dufite abakinnyi beza yego na indi kipe mu Rwanda ifite abakinnyi beza nka Kiyovu Sport ikimenyi cya mbere niyo kipe ya mbere icya kabiri Kiyovu Sport ifite abakinnyi bari karite urumva niki cyayibuza kuba iya mbere niki cyatubuza ibyishimo niki cyatubuza gutwara ibikombe inguni zose abantu bagomba gucamo kugira baturwanye kugira Kiyovu nibone intsinzi twarazifunze ubu tumeze neza cyane amahirwe masabibo Je suis venu à la maison. Ariko no musivuzi ariko nakundi tuzabutsinda match retour turayitwa ariko abafana bona muri sezon byaragenze gute akabere afite ubundi byavugaga ko ariyo chip ikunda kwibirwa iyi sezon byarahindutse ahubwo bigaragara ko rimwe murimo kurekana mako mwibwa bona iki cyahindutse muri rusange ikintu cyahindutse mbona sinzi niba ari abasivuzi bari ku rwego ruheje ibikinga ari hanze ariko ari rayo urabona ikintu bayibira rizi za police zose baratwiba aho police nzi batugambaniye muri ferifura fora by'ikibazo baratwibye kabisa abasifuzi n'abaswa mutekereza ko arame byo gusezera Kiyovu Sport kuri mukino arahari cyane ikipe n'agwanganga nubwo inyite rutur turi tayari igikombe cya champion cyo hari kugira ngo mwari aya aya nago bibaho igikombe cya champion dufite amahirwe tuzayitwara paka ku mukino wa nyuma turategereje turenga urakoze cyane sana sana amahirwe amasasa